ntibyatinze Butare na Gitarama biba birafashwe, maze umurwa mukuru uba nawo urafashwe. Kw'inkotanyi kwagaruye ituze n'amahoro iwacu i Rwanda, maze Abanyarwanda bashyize umutima hamwe.
yoroheje Mikoe ni konera ni rasuka.
aramye maze weza masoro ramasonga urarama gajuyo kumuyungo chigaru keneza kandukata mwiza ujiri mirambi nini gitaro kamande umurwa umurwa nduzi Chere mama Ukitani sanu na paradiso Utarama mbona vene jimanga Kigaru teneza kanu tatu kisa Ujiri mirambi nini nekika okahake Idu chinga shenjure vechiga Shema, na rutende za chumba zanye
Kalisa saneza ahingabe akunze chane Uingawazi rucheza kamo nyinganji Kurwanda rutsinza macha kubiri Niyarumushinzi kamo barorera Muhetuda suviye kubuni muruza Mauchi dati laru karu yeru temba Shenye Muaza watu zanie kudatana Watu wakubachu uziri hezo Niyadu hanze tuyiva kulize Nihe wakumvira ibiganiro byigisha amateka n'ubutwari bw'abanyarwanda. Nihe se wakumvira ibiganiro byigisha umuco utari ico.
ntahandi ni kuri YouTube channel ya Intsinzi TV. Intsinzi TV irashimira bakoze subscribe. Inashishikariza batarabikora kudacikwa n'ibi biganiro byiza byigisha. Intsinzi TV ni igicumbi cy'ubumenyi bushingiye ku mateka n'umuco nyarwanda.